Muhaye ikaze wowe udukurikiye kuri Kwiga Indimi TV. Ni amategeko y'umuhanda, isomo rya 17. Ni ibizamini n'ibisubizo byabyo. Kanda subscribe niba utarayikanda, ujye ubona byose kuri Kwiga Indimi TV. Reka dutangire. Ikibazo cya mbere, iyo bitewe n'imiterere y'ahantu, intera itandukanya icyapa n'ahantu habi iri munsi ya metero 150 ku buryo bugaragara, iyo ntera yerekanishwa icyapa cy'inyongera giteye ku buryo bukurikira: A. Kare ifite ubuso bw'ibara ryera. B. Urukiramende rufite ubuso bw'ibara ryera. C. Mpande eshatu ifite umuzenguruko utukura. D. Nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Aha igisubizo ni B. Urukiramende rufite ubuso bw'ibara ryera. Ikibazo cya kabiri, nijoro amatara yo kubisikana y'ibara ryera cyangwa ry'umuhondo agomba, igihe ijoro rikeye, kumurika mu muhanda nibura mu ntera ikurikira: A. Metero 100. B. Metero 50. C. Metero 40. D. Nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Aha igisubizo ni C. Metero 40. Icya gatatu, ikintu cyose cyatuma hahindurwa ibyanditse bireba nyirikarita cyangwa ibiranga ikinyabiziga kigomba kumenyeshwa ibiro by'umusoro, haba mu magambo cyangwa mu ibaruwa ishinganye. Ibyo bikorwa mu gihe kingana gute? A. Mu mezi 2. B. Mu kwezi kumwe. C. Mu minsi 15. D. Nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Igisubizo hano ni D. Nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Icya kane, kugira ngo berekane ahantu habi cyane hakoreshwa ikimenyetso cy'itara ry'umuhondo rimyasa rivuga uburenganzira bwo gutambuka. Icyo kimenyetso barushijeho kwitonda. Ese icyo kimenyetso gihindura iki ku mategeko agenga gutambuka mbere? A. Ntacyo gihindura. B. Abo rireba nibo batambuka mbere. C. Abatwaye ibinyabiziga binini nibo batambuka mbere. D. Nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Niba mwarakurikiye amasomo abanza, mwabonye igisubizo nyacyo. Igisubizo ni A. Ntacyo gihindura. Icyo gikora, icyo iri tara rikora, ni ukukumenyesha ko urarushaho gutambuka witonze. Nta kindi rihindura. Icya gatanu, romoruki zifite ubugari ntarengwa bwa santimetero 80 zishobora gushyirwaho akagarurarumuri kamwe gusa iyo zikuruwe n'ibinyabiziga bikurikira: A. Velomoteri. B. Ipikipiki ifite akanyabiziga ku ruhande. C. Igare. D. Nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Igisubizo hano ni D. Nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Icya gatandatu, amatara maremare y'ibara ryera cyangwa ry'umuhondo agomba nijoro, igihe ijuru rikeye, kumurika mu ntera ikurikira ku binyabiziga bifite moteri itarengeje ingufu zigera kuri santimetero kibe 125.
a metero 100, b metero 75, c metero 25, d nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Aha igisubizo cy'ukuri ni b metero 75. Icya karindwi, iyo kuva bwije kugeza bukeye cyangwa bitewe n'uko ibintu bimeze bitagishoboka kubona muri metero 200, ibinyabiziga cyangwa imitwaro bifite ubugari burenga metero 2.50, iyo bigenda mu nzira nyabagendwa bigaragazwa ku buryo bukurikira: a inyuma ni amatara abiri atukura, b iyo bibaye ngombwa no ku mpera y'amabondo y'ikinyabiziga cyangwa y'imitwaro ni itara ndangaburumbarare risa n'icunga rihishije cyangwa ry'umuhondo. c a na b ni ibisubizo by'ukuri. d nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Aha igisubizo ni c a na b ni ibisubizo by'ukuri. Icya munani, igice cy'umuhanda kiri hakurya y'umurongo mugari wera udacagaguye ugaragaza inkombe mpimbano y'umuhanda kiba kigenewe ibi bikurikira: a guhagararwamo umwanya muto gusa, b guhagararwamo umwanya muto n'umunini ndetse no ku mihanda irombereje y'ibisate byinshi n'imihanda y'imodoka. c a na b ni ibisubizo by'ukuri. d nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Iki kibazo nacyo mu masomo yabanje kirimo, nimuyakurikira neza muzagisangamo. Igisubizo hano ni d, nta gisubizo cy'ukuri kirimo, ariko mu masomo yabanje harimo igisubizo cy'ukuri. Mbararikiye rero kujya mukurikira amasomo yabanje kugira ngo mubashe kubona ibisubizo byose mukeneye. Aho tuvuga ngo nta gisubizo cy'ukuri kirimo, hari amasomo yabanze tugenda tubonamo ibyo bisubizo by'ukuri. Icya 10, iminyururu n'ibindi byuma bifashisha bishobora kuvanwaho cyangwa binagana hatabariwemo ibimenyetso byerekana ibyerekezo bigomba gutungurwa ku kinyabiziga ku buryo igihe byizunguza bitarenga impande zihera uburumbarare bw'ikinyabiziga, kandi ibyo byuma bifashisha ntibigomba gukururuka ku butaka, ariko ibyo ntibibujijwe ku binyabiziga bikurikira: a imashini zihinga, b ibinyabiziga bitwaye ibintu bidashobora gufata inkongi, c a na b ni ibisubizo by'ukuri. d nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Aha igisubizo ni a imashini zihinga. Murakoze cyane kubana na Kwiga Indimi TV, naho ubutaha mu isomo rikurikira.